Nongeye kubasuhuza mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu. Iracyari Music House GH. Nge ni Gakwaya Honorable uri hano kugira ngo dufatanye kwigana ibintu byinshi bitandukanye. Tujya twigana musique tukigana n'ibindi byinshi bitandukanye harimo ni Photoshop ndetse n'izindi software uko nayo babwiye tuzakomeza kugenda tubyigira hamwe. Rero tudatinze nanone reka tugire ikindi kintu twiga ni video igira gatatu ya Photoshop cyangwa se ni somo rya gatatu twigisha Photoshop. Ubushize nabigishije uburyo bay downloading a Photoshop kuri so kuri website zitandukanye, nyuma yaho nza kubigisha nano uburyo bwo kuyinstalla. None uyu munsi ngiye kubigisha video cyangwa se ngiye kuba video igiye kubigisha uburyo kiba bakoresha Photoshop bafungura nk'ifoto runaka ugiye kueditinga. Turabyiga ni turangiza twige n'ama icon makeya muri ama icons abari muri ntuze muri Photoshop homepage. Rero tudatinze tujya gufungura Photoshop yacu dore ngiyi twarayinstaye ni sibyo. Urakora double click on it cyangwa se right click plus open sibyo kimwe muri ibyo. Reka nkoreshe double click kugira ngo bitworohere byose ariko birashoboka. Double click on it igafunguka Photoshop yacu. Muri kubona ko irafungutse sibyo. Yujano munguni hari ibintu byinshi harimo file edit, yakamo image, yakamo layer type, select filter, 3D view window help. Uriko na kwariyo manuze arimo hano hejuru ama tabs ariko hano akaba nibindi aribyo bita icyo bita home. Bivuze kuri ni home page yacu sibyo. Tukagira create new and open. Create new ubugiye guhimba indi cyangwa ugiye gufungura ntuze project, ugiye gukora project, ugiye gukora mu bintu byawe. None open ubusanzwe ufite project runaka wafunguye ubugiye gukomeza gukoreramo. Rero reka dukore create new kuko tugiye gukora ifoto wenda yacu runaka. Uza kuri create new ariko yari iyo wari waratangiye gukora uyisave ukaba wari warayisavinze ukora open. Nk'urugero shobora kuza ngakanda open bakanda directing hano uri kubona ko harimo ibintu byinshi. Nk'ubu hari iyo nari nakoze uri kubona ini flyer ni project ya flyer na ndimo ndakoreraho ino flyer nyine muri kuyibona sibyo. Kini nkagira house na ndimo ndakorera mo iyi music house project yo ndareka nyifungure sibyo. Ndayikanda nkore open mukona reading Photoshop format ngi project yange ise izam ni iyi ndai dragging na fitting ishemana nkore nabwiye hano mu mpande abanze aze mu ibara ry'ubururu muri kuri bona ndangiza ndekuri ibijemo ya project yange. Yonje hano yo murebya no mu nguni harimo ibintu byinshi harimo color switches gradients patterns ana akazama adjustment libraries properties ana akazama layers channel path ndajya kuri layers niho bahita banyereka ama layers nandi mo ndakorera mushobora nko kuza ha aba nazamura sibyo. Nkeneye kubyongera byose birashoboka layers zange dore ngizi nanakoreyemo shobora wenda kugaragaza iyi muri kwibona ni music house gh shobora kugaragaza iyi muri kwibona hano niho nayo nakoreye logo nandi mo designing a logo ya music house ariyo final project yabaye ingi cyangwa se final result yaje kuba iyi ngiyi. Ariko muri kubona ko hari n'izindi muri kubibona ni ibintu nagiye mpuza bitandukanye biza kubyara iki kiriya kintu muri kubibona ibintu nk'ibyo ngibyo nandi kubereka uburyo ushobora gufungura project runaka ari waratangiye na biberetse. Reka tuyifunge sibyo bise bigaruka kandi kuri home page. Nari nagiye kuri open fungura project kimwe nkuko muri kwibana kimwe nkuko nshobora kuza ngakora hano open kandi nafungura ni project yaki ya flyer. Ni igihe nyine ushaka gufungura project runaka yari yaregeze gukorwa nyine nkingiye muri kwibana sibyo. Yonje hano kuri layers muri kwana no video layers niyo yerekana bino bintu nakoreye muje kuri channel kubona niwa bibona ngo bakubona kwerekana makule na path bakwerekana pathways ariko nyende ukoresha layers muri kuzibona sibyo.
hanyuma nawe nakoreye ibi bintu nuko na wenda nk'urugero funze kamwe kano nuko ubibona nzabibigisha uburyo wabikoresha dore ngo mfunze ari mfunze iyi ngi title hano ni inyandiko muri rusange host ibintu nk'ibyo ngibyo nyine nubyo nagiye mpuza uzi ibintu dore ngo mfunze aha mfunze ibi muri kubibona ni ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo mba naragiye mpuza ngakora ino final photo ariyo flyer yacu ibintu nk'ibyo ngibyo ukora noneho turarangije kureba kuki kumumaro wa open kimwe nkuko ari nizubona usanga ziba zirahangaha muri kubibona hari flyer hari house hari screenshot ingiyi hakabamo house honor ibintu nk'ibyo ngibyo nuko na yose n'ama project ari recent yamva natse recent projects n'izingizi nyine icyangwa ibintu merutse gufungura muri Photoshop yange nibyo ngibyo noneho icyo ngiye kubereka cyane kingenzi na create new project ni ugiye guhimba project yawe cyashya kugira ngo ukore ifoto we nashaka guhindura background nshaka gukora flyer nshaka gukora logo nshaka gukora utuntu twinshi dutandukanye ushaka gukora sibyo ushaka editing ifoto wa foto ushaka kuyigira neza ibintu nk'ibyo ngibyo uza none kuri create new sibyo create new kugira ngo mfate ifoto nshaka gukora ndakora create new nyikanzeho muri kubona uburyo bahise banyohereza sibyo hari templates nyinshi nk'iyi template ya 7-5 inch picture hari kwa n'izindi zitandukanye templates hano ushobora kuyihindura orientation ikaba y'abantu ze portrait manibeshye ibeshye ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ikaba yaba itambitse cyangwa sikaba ihagaze orientations muri kubibona ibintu nk'ibyo inches no ushobora guhindura kabishyira muri centimeter mana nkabwa bashaka gukora ifoto ifite santimetero 20 z'ubugari kuri santimetero 30 z'uburebure height n'uburebure width n'ubugari ibintu nk'ibyo ushaka kubishyira muri centimeter cyangwa singakoresha inches nkabwa nshaka gukora ifoto ifite inch 6 kuri inch 4 ibintu nk'ibyo tuno dufoto duto ya kenshi tuba dufite inch 4 y'ubugari turi dufoto nyine twa kera twakiraga mu marubumu abarenye kuresha 6 inches cyangwa se ukabashyira muri centimeters centimeters batakore kuko zingana ni 15:10 ni ko ibingana ariko izi foto bisanzwe zino za A4 bashyira muri cadre yenda kuba ninira iri muri medium A4 yo uzasanga kenshi ibifite inches ibifite centimeters like 27-21 uzabisanga muri iyo range 27-27 cyangwa se 29 nimba nibuka neza ariko ni muri iyo range ntabwo mbyibuka neza gusa ni hagati hafi aho ngaho kuko akenshi hano uzasanga ari 30 in general nyine 30 hano akaba ari 20 ariko baragerageza kugira bika 29-21 nyine iriya foto ya ntuze ya iriya foto nyine ya A4 ba designing A4 ya uragenda ukabireba ubimenya kurushaho birakorohera so nibyo rero iyo maje gukanda hariya nko nababwereka ngafunge ndaje nkanda kuri create new sibyo icyo nkoze wenda reka twongere dufunge a Photoshop yacu icyo nkoze ndaje mfungura Photoshop imaje gufunguka Photoshop mitanza kuri create new kuko ari foto nshyashya ngiye gukora sibyo nshobora kuyihitamo nkaza nkayihitiramo hano uko nshaka ko ingana nabiberetse ibintu byose reka wenda nyihereze inches reka tuyikore muri santimetero uretse santimetero 30 cyangwa se 29 kuri 21 resolution resolution muziko ari ubushobozi bwo kuba watandukanya ibintu bibiri mu gihe uri kubireba ni ukuvuga clearness cyangwa se uko ifoto iba clear ku buryo ushobora gutandukanya ibintu bibiri cyangwa birenze bibiri urimo urabyitegereza ukaba wamenya ngo iki kintu ni icyo resolution iri hasi rero uzasanga ibintu biri blurred bitagaragara neza iyo resolution iri hejuru usanga ibintu bigaragara neza biri clear kabisa rero ni resolution nawe ushobora kwihitamo nkunze gukoresha TruAsa cyangwa se 600 bitewe gusa na TruAsa bari sawa cyangwa katwesa tukoresha TruAsa nta kibazo ibindi byo ntacyo bitwaye si ngombwa
warangiza ugakora create. Ubifoto ngiye gukoreramo ni iyihe ni iyi iyi yonje nkayikandaho gutya ngakanda sinde kure nkajya njyana suraho nshatse nyizunguzaho nshatse muri kubibona nyizana igafitingamo neza naka karongo sibyo ndayizana nyifitingisha naka karongo ni murebano mu mpande murabona hari kubaho ntuze z'ubururu margins z'ubururu ahanga nimara kuzana naka karongo biba bikoreka ko warekura noneho igahita fittingamo muri kubibona ko margins zibaye ubururu kaitandekura inkuzi yakikabije rero aha niho ngiye gufungurira ifoto sibyo ifoto runaka ngiye ku editing ndikubibona iyi ni project ngiye gukora ayo maje gufungura gutya rero abari ibintu byoroshye nkora control plus open cyangwa se nkaza file nkaza ngakora ngakanda kuri open nkaba nafungura ifoto nshaka kuzanamo sibyo ikindi gishoboka wenda muri kubona niba tumeze gutya kuri ya homepage yacu shobora no kuza ngakora open amara kuza open ngakanda ku ifoto runaka nshaka ku editinga wenda nkaba naza ngafata nkihe foto anafata ifoto ngakora open nkayikandaho ngakora open ngategereza ifoto yangi kazamo kuko ariyo mba ngiye ku editinga muri kubona ku ifoto ya maji ya kuzamo iyi shobora ku editinga nkayifitingisha mwahanga si muri kubona se ubu ni uburyo bumwe bushoboka bwo kuhita ukora open ugahita mu ifoto cyangwa se ugafata project runaka wari waratangiye gukora cyangwa se nkaba naza ngafata ni ifoto nawe muri kuyibona nkayikandaho igahita ifungukiramo nkayifitingishamo hahandi kuko yari gufloatingiraho hejuru muri kuyibona hano ndayizana nihuze na hejuru hazemo edges z'ubururu mu mpande muri kuyibona hano ari guhita haza edges z'ubururu muri kuyibona ndangiza ndekure ifoto yange bijemo iyi foto rero mbe na editinga shobora wenda kuza ibi nzabibigisha nkayihindura nkayigira umukara nkayigira umweru cyane ibintu nk'ibyo ngibyo shobora kuza ngakora hano ngakora green nkaba nazamura ibara ry'icyatsi muri kubibona ibintu nk'ibyo bino byose nzabibigisha nuko ndi kubera kubyo ngiye gufungura mba mfungura ifoto runaka mangiye ku editing shobora no kuza wenda se nkayiselectinga ifoto yange ayi ni quick selection nayo nzabibigisha sibyo nkaba nafata ya foto yange nkaba nayihindurira nk'ahantu nkayiterekana runaka nk'urugero I'm sorry ni foto yange nkaba foto nkaba naza nkayishyira nk'ahantu runaka wenda ngakora nk'ibara ry'ubururu cyangwa se ibara ry'umweru ibi byose nzabibigisha tuzabimenya mu mavideo azakurikira ngafata ibara ry'umweru nkaba naza ifoto yanjye nkayifitingishamo hano aha fill white stroke none nabizana hano ifoto yanjye nkayishyira hano muri kuyibona muri kubona ko ariko ntabwo biri karite sibyo kuko muri kubona ko hano harimo utuntu tw'utubereye ntabwo nayi selectinze neza no kugira ngo mbereke uburyo bikorwamo nshobora no kujya mpindura ibara muri kubibona sibyo ibyo byose nzabibigisha it's very simple things to do upfa kuba ufite courage yo kwiga rero ndi kubera ku buryo kibafungura ifoto mwabibonye sibyo ikindi ubundi buryo bushoboka nubwo kuba naza ngakora open open nayiberetse ahubwo nkaza create new nabiberetse nkaba nafungura wenda nk'iyi yanjye iyi foto ngakora create sibyo iyi ni layer mafunguye mangiye gukoreramo ibindi ikindi biba byiza iyo ufashe ugifungura gutya kuko yuje ukareba hano usanga ifoto iri block cyangwa se cyacyo ya le project funguye usanga iri block no background usanga iri block utuzana ugakora double click sorry utuzana ugakora only single click imaje ukora single click ya ntuze itivaho ibi rero bikoreza kuba wa movinga ino foto ukushatse cyangwa se ino layer ukushatse ikajya hisha ukayijyana hishaka ibyo rero nibyo naberekaga noneho mwabibonye ibyo bafungura sibyo rekare ushobora gufungura gutya warangiza ugakora control
plus open cyangwa se ukazano ugakanda open muri kora ko ni control plus o ngakora open aba nafungura iki ifoto nshaka nkiyi nakora open ifoto yangi kaza muri kora ko yikiza ibifite tuno tuntu I minimizing na maximizing ndetse na high you know minimize maximize ndetse na closing icons ibi rero babikoreka ko ino photo iri independent ntabwo ibiri muri Photoshop mu imbere ibi floating ira hejuru rero urabanza ukayizana ukayihuza naha hejuru hano hakazamo za edges z'ubururu barangiza ukarekura ifoto bigezemo neza muri Photoshop rero ndaza mpuze gutya hejuru hejuru muri kwibona aha hano hejuru no yihuza nayo ndaza mpuze hejuru gutya ifoto yakize mu buryo muri kwibona sibyo ndahuza ara hejuru mitende kure ubu ni ifoto iniyo na inafunguye project ariko ibintu bafunguye bibonera hano hejuru kuko nshobora gukora control plus open cyangwa se nkaza hano file ngakora open aha narangiza nkongera ngafungura indi foto we nashobora kuza ngahita mfungura iyi foto open naikaze rukona ko nayo kwa kwifita ama icons ya maximizing na minimizing na closing icons urayi ubivuze ku floating ya hejuru kanze nure kure urayibona rero uyitwizana ukayihuza na hejuru kugira ngo nayo injire muri Photoshop neza rukona ko nafunguye iyi foto nkanze odore ngiyi nafunguye niyi ndetse nafunguye niyi ngiyi sibyo cyabona ukora control plus open aba nafungura n'indi foto wenda yihe ngafungura afungura yihe foto haba wenda naza ngafungura ino YouTube cyangwa se ino foto open muri kubona ko nayo irafungutse nawe ndayiza nta handi hejuru ubwo nafunguye ifoto nafunguye iyi nafunguye iyi nafunguye kubona ko n'amafoto menshi nafunguye sibyo aya mafoto rero yakiza abantu babwiye ko abari block abari locked rero urakanda hano kugira ngo abe unlocked kugira ngo tuno tuntuze twinyuma tuzemo utu tuntu twinyuma utubonamo iyo ifoto yawe iri yo uri kuri no icon iyi icon biba bivuze ko yerekana layers cyangwa se transform controls sibyo cyangwa se moving tool ni moving tool bivuze iki yonje ngafata intuntu zanyu nkayi movinga gutya nuko mba nakanze hano kano kantu kakavuze ko na imuvinga rero yo utari kubona tuno tuntu turi inyuma utungu tuno tu tools turi inyuma utari kutubona babivuze ko hano ngo show transformation control bitariho rero reba nk'ubu ntibiriho babivuze ko ifoto na imuvinga ariko blindly cyangwa se buhumyi nta controls inyuma ndi kubona zira control tools rero ndaza ngakanda hano ngashyira ka v kugira ngo zigaragare nabyo bimfasha kuba nayikurura gutya muri kubibona anayikurura gutya muri kubibona gutya ariko nkuko muri kubibona ifoto ushobora we nagushaka kuyikurura hejuru gusa ikajyana n'ibindi byose kubera iki impamvu nuko kano kantu kano gafunguye aka muri kukabona iyo ngafunze bashobora gutwara ifoto uko nshatse muri kubibona sibyo ariko iyo gafunguye ifoto sinayitwara uko nshatse itwa ijyana n'ibindi byose nyine ku buryo imaintaining a ratio runaka rero nibyo ngibyo akangaka murakabonye umumaro wako nabiberetse iyo maje kuyinganisha uko ushatse uraza ugakora kuri V nikaba stable ukaba warangije kugira ngo akwemere no gukora ibindi muri kubibona mberetse umumaro w'aka kantu aka no icon no kugira ngo ifoto yitware aho ushaka kuko bibaye biraha do uko nako ntago aribyo nabandi gukora ariko bibaye biri hano ukubona ko nyumuvinga uko shatse ikindi nakuyeho yaki ya lock yariri hano sibyo na ya unlockings rero nibyo ngibyo mberetse umumaro waka kantu mbereka ndetse no mumaro waka ngaka kano ka short transformation control uburyo kagaragaza tuno tuntu twinyuma aka kagufasha nyine yuga kanze wo nture kure ukadraginga uburi muragira ukongera ifoto cyangwa kuyigabanya mbereka nuko yo njyanye gutya ifoto muri kubona ko iza yose bikora kuri mpande zose mbereka rero umumaro w'aka kantu ko ari cyo umaze aka kantu yo kari open
cyangwa se yo kari marked cyangwa se gakanzweho icyo babishatse kuvuga ariko iyo ngafunze abivuze ko natwara ifoto nkayitwara ruhande rumwe nshatse rwonyine sibyo anga twa nkahongeraho nshaka kongera muri kubibona ibintu nkibyo ngakora iki v narangije so uyu no mumaro waka kantu muri kubona hano sibyo biroroshye cyane muri kubona ko hano banditseho ko kitwa ngo move tool a ni move tool mukona ko ari kwerekana sample yo kumuvinga kano kantu sibyo so ni ibyo rero gakorana naha ngaha ndetse kanakorana like kanakorana nak ak akariko kagaragara iyo wakanze kuri izi layer nyine hano wenda nka yo hajemo kano gakantu uze ugakandaho muri kubona ko ndibwo kano kantu kagaragara ariko iyo utarakandaho ntakaba kariho bisakuzana hano ugakandaho kakaza kagaragara cyangwa se ukazana ahandi hariho hose ugakandaho upfa kuza kuri edge cyangwa se ku mpera z'ifoto nibwo kano kantu kagaragara sibyo naberetse umumaro wako ikindi kimwe ngiye kubereka mite to closing no video ibintu tuzabiga muri video y'ubutaha no buryo ushobora kugira ifoto muri kubona nk'urugero isi foto yanjye nafunguye iyi shobora kuba ino foto yanjye ntatariyo nakanzeho sibyo muri kwa nano kuri layer layer we na nk'urugero reka mfate iyi layer nyikandeho gutya nkore right click nkore icyo bita duplicate layer nikuyibona mzane ni nanone nkande icyo bita duplicate nyine kuzikuba ukubiri zikaba nyinshi ubwo kano nako muhite mugafata uburyo ushobora kuduplicate na layers muri kubona ko ni nkanda a iyi foto iyi na select nzano niyo ngiye kumuvinga ni muri kubibona se bivuze ko rero ndi kumuvinga none nkanze kuri iyi muri kubona ko twa transformation tool duse tuza hano bivuze ko ni na muvinga na amafoto y'ubwoko bumwe nyine muri kubibona ariko atandukanye none nkanze kuri iyi transformation tool iza hano nakanda kuri iyi bikavuga ko transformation tool iri kuzana bivuze ko ni na moving none nakanda hano bikaba bivuze ko ari iyi ngiyi sibyo utuna two muri kutubana utwo ni layer iyo usanze tudahari ushaka no usugashaka hano handitse layer nk'urugero ushobora gusanga wenda byimereye nk'uko ugashaka layer ukayibura uhita ushaka hano handitse layer hano hose ukareba uhita uyibona hano ngizi layers sibyo n'uhita ukanda ukazibona hari ifoto ariyo yiyi ni ariyo yi nazi duplicate zinye nashyizemo inshuro nyinshi umumaro rero wakantu ushaka kukwereka ni uyu nguyu auto select biba bivuze ngo hano uri kubona ko iyi foto ni iri selected muri kubibona kuko niho hariho kano kantu sibyo shobora kuza ngakanda kuri iyi foto sibyo cyangwa se nkaza ngakanda kuri iyi iyo nkanzeho ni iri guhita yi selectinga nk'urugero nkanze kuri iyi ahise yi selectinga a ikindi nkanze kuri ha say selecting ah no iyi auto select itariho biba bivuze ko inkanze ku ifoto ntabwo yaki selecting haguma hahandi hambere hari ha selectings wena nkande kuri ifoto kuko nako ntabwo yi selectings hagumye ahanga kandi hano kuko ntabwo byi selectings kandi hano ntabwo byi selectings bisakonza gukanda hano kugira ngo byi selecting iyo nshaka nukubera iki auto select irafunze rero ndazanye ifungure maje kuyifungura rero kanze ku ifoto niyo ihita selecting muri kubibona utuno tuntu kuduhinti tujya tuyoba abantu ugasanga Photoshop iramugoye muri kubibona so nibyo ngibyo ibyo mwabifashe ibyo yo nashakaga kubereka uyu munsi mukore subscribe mukore share na comments nawe utamukomeze kugira ibihe byiza muri kubona ko ni ibintu byoroshye tuzagenda tubyiga tuzagira tuba aba expert muri Photoshop ni ibintu byoroshye no kubiha umwanya ukabyiga ukabyitoza cyane komeza kugira ibihe byiza nawe ubutaha.